Iri ni ijwi ry'ububyutse muri Afurika hagati. Buri wese ufite inkomoko mu biyaga bigari, nawe wumva cyangwa ukavuga Ikinyarwanda cyangwa Ikirundi, utegure kwinjira muri gakondo yawe. Urinjira ute? Urinjizwa nande? Urinjira niki? Ibisobanuro uzabisanga mu masengesho azajya aba buri wa gatandatu na buri wa gatatu saa 3 z'ijoro mu biyaga bigari n'i Burayi. Ni mu nsanganyamatsiko igira iti dutabara Uwiteka dutabarane nawe. Turabisanga mu Bacamanza ibice 5 n'umurongo wa 23. Uhawe ikaze risesuye. Bakundwa n'umwami wacu Yesu Kristo, nongeye kubasuhuza kandi ndabifuriza amahoro y'umwami w'amahoro wongo Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana yafashe umubiri, haleluya, kugira ngo icungure abafite umubiri. Imana igakunda abari mu isi cyane, abari mu isi yarabakunze, bituma urukundo rwayo ruyigeza aho gufata umubiri kugira ngo ibone kucungura umuntu ufite umubiri, kuko Imana ni umwuka. Ntabwo rero yari kucungura umuntu ari umwuka, kuko iby'umwuka n'iby'umwuka bijyana n'iby'umwuka bindi, bikorana n'iby'umwuka bindi. Imana yaciye bugufi nk'uko mu Bafilipi havuga, Imana yaciye bugufi. Imana ishobora byose yaremye ijuru n'isi. Ndavugana nawe muri iki gihe turi mu ntambara. Twatangije urugamba, turi mu rugamba, turi mu ntambara. Reka nkubwire, nta nubwo tuzayivamo. Ubu noneho bireruye byemerwa ko turi abanyentambara. Iyo ntambara turwana, iyo ntambara mbabwira ni intambara umugaba w'ingabo, Uwiteka Nyiringabo yarangije gutsinda deja. Nyine wakwibaza uti se noneho ko yanyije kuyitsinda, twego turarwana n'iki? Ibyo ngibyo kubigusobanurira n'ivy'ikindi gihe, ariko menya ngo uwo mvugana nawe ariyumva, uri mu ntambara nawe arabyumva. Ubwo iyi message niye muri aka kanya ndimo ndavugana nawe uri mu ntambara, ngo intambara turimo kurwana n'umwanzi mu izina rya Yesu Kristo. Uyu Yesu Kristo yarangije kuyitsinda tayari. Ari nayo mpamvu we ni umutsinzi, kuko yaradutsindiye, aradutsindishiriza, natwe turabatsinzi no kurushaho. Wumvise impamvu ni ihe? Kubera ko yadutsindishirije, hanyuma akaduha ubutware bwose yarabudusigiye. Buri adusigira n'umwuka wera rero kirimbuzi, ukora byose, ushobora byose, uba hose, umenya byose. Iyo tuvuze Imana yibutsa abahishuwe, tukibuka ubuntu watugiriye, tubura amagambo tugaca amarenga, tutakira ishimwe Imana y'abahishuwe. Mana y'abahishuwe akira ishimwe, baturinze n'ukuri ntitwapfa, wahinduye byose ubihinduye bishya, akira ishimwe Mana y'abahishuwe.
urumva ari ibikino wowe kuko umenyereye idini yawe, urumva ari amagambo asanzwe kuko wowe wamenyereye ibintu, urumva ari ibintu byo kutanumva, byo kutanitabwaho, kubera ibintu ni bibiri. Kimwe uri umwana wo kurimbuka, ikindi ntabwo igihe cyawe cyari cyagera. Wowe rero niwe mvugana nawe, igihe cyawe cyari cyagera, ahari kiri bugera aka kanya urimo kumva aya magambo. Aya magambo akugere mu gutwi wowe mwana w'ubugingo, aya magambo uyumvisha amatwi y'umwuka, aya magambo umutima wawe ukinguke rwose. Aya magambo nkubwire uyumva, nkubwire ngo Imana yaremye ijuru n'isi, ikarema ibiboneka n'ibitaboneka. Imana yihagije, yibeshejeho, yahozeho, iriho kandi izahoraho. Iyo ngiyo imbaraga zayo ntabwo zipimwa, ntizigereranywa n'aba bandi bazi kubipima bakanabara bakongeraho bagakuramo. Ni ukuri ndumva batabishobora, babaye abanyakuri bavuga ko batabishobora. Iyo Mana niyo nkubwira, iyo Mana niyo nkubwira yananiwe gukwirwa mu isi, kuko yaranivugiye ngo ijuru ni intebe yayo, yicara mu ijuru. Mbese ni ukuvuga ngo ikwirwamo mu ijuru, iricara byo. Noneho ibirenge byayo nk'uko nawe urambya ngo ibirenge byayo, ngo isi ni intebe y'ibirenge byayo. Ariho yacyuriraga abayubakira inzu, ariho yumvaga sinzi ukuntu yari ibaye, iti mwanyubakira nzu ki yewe mwana w'umuntu we, mbese urumva nakwirwa he? Hariyo mpamvu yagiye igerageza kugira ngo irebe ko umwana w'umuntu yayishyikira. Iragenda igerageza kugeza aho ibwira Mose iti nguhaye igishushanyo. Ariko Mana, nguhaye igishushanyo. Imana kugira ngo tujuru yireherezeho umuntu, iti nguhaye igishushanyo, ngaho ubaka ihema ry'ibonaniro aho nzajya mbonanira n'ubwoko bwanjye. Acamo ibice bitatu nk'uko mubizi, abatabizi be tuzabibasobanurira. Ariko iyi si igira ahantu hitwa ahera hahera. Ayiwe, ahera hahera ngo nimwe yabaga. Imana yagerageje uko ishoboye kose kugira ngo yirehereze umuntu. Umuntu agenda ayibwira ko ari nonsense. Iyi Mana yagerageje uko ishoboye, oya, mu rukundo rwayo, kuko ni urukundo, mu mbabazi zayo, mu buntu bwayo, mu buntu butangaje, oya, mu mpuhwe zirenze uko wowe ushobora kuzumva. Nuko ikoze, nuko iteye. Iyo niyo yagukunze, niyo yankunze. Iyo Mana ishobora byose irareba, iravuga iti reka genda jya kuba noneho mu isanduku. Komana Imana ibwira Mose abamba agira iyo sanduku, ashyiramo Imana yuzuye, ashyiramo manu ari we Yesu Kristo, ashyiramo amategeko, ibibuye by'amategeko ariyo mategeko, ariyo Mana Data, ashyiramo na nkoni ya Aroni yarabyaga ari umwuka wera. Ibyo bihamya bitatu bijya mu isanduku. Imana yuzuye ijya mu isanduku kugira ngo irebe ko umwana w'umuntu yagarura akenge. Ineza yawe nitwayirondora, ni wowe Mana ishumbusha, udushumbusha iby'umwanzi yatwibye, yongeye indishyi z'akababaro. Mana yabahishuwe agira ishimwe, baturinze n'ukuri ntitwapfa, wahinduye byose ubihinduye bishya, agira ishimwe Mana yabahishuwe. Imana ijya mu isanduku, ni ukuri ikora uko iragenekereza, irubika, irashakisha, ijya mu isanduku. Umwana w'umuntu arayinanira. Iyo Mana niyo nkubwira kugeza ayivuga iti noneho kubwo ndi urukundo simpinduka, ko narindi ni nako nzahora. Uretse nze nkwereke noneho kugira ngo mbone umuntu, buretse nze nkwereke. Ubwo ntabwo nakubwiye icyo yapfuye n'umuntu kuva ikimurema, ikimushyira mu isi, iti ibi ngibi nibi ubikore, ibi nibi ntubikore. Uko byagenze murabizi, nibyo byazaniye umuvumo ku isi. Umugabo witwa Adamu niwe wazanye umuvumo mu isi, umugore witwa Eva niwe winjije icyaha mu isi. Ngo iki? Mu isanduku birananirana.
amategeko birananirana, ibintu byose birananirana. Umuntu yakatiwe urwo gupfa, akatirwa urwo gupfa nta kujurira, nta bye bagomba gufatira, no, nta ndishyi ashobora gutanga yindi, no. Ndavugana n'umwana w'ubugingo ugejeje igihe cyo kugira ngo asobanukirwe neza akamaro icyo Yesu Kristo umwana w'Imana yamukoreye ku musaraba. Ndavugana nawe umwana w'ubugingo rata, niwe wanzanye. Ntabwo ndimo kuvugana n'abana bo kurimbuka, no, ahubwo abana b'ubugingo nibo barimo kubwirwa ubutumwa bw'iterabwoba. Ndakubwira impamvu mu kanya. Mwana w'ubugingo, tega amatwi wumve wowe, tega amatwi wumve ukuntu Imana yagukunze. None iravuga iti aho bigeze, uretse nze mbamarireho, reka mbe umuntu, Yesu, reka mbe umuntu njye mu nda y'umugore amzare mvuke ndi umuntu wuzuye, mbane n'abantu nitwa Imana iri kumwe nabo. Yaje mu bye ariko abe ntabwo bigeze bamwemera. Ntabwo tuzatatira iki gihango, wahishe mu bwiru bwahishwe mu bwiru, uduhishuriye ibyahishwa abanyabwenge, akira ishimwe Mana y'abahishuwe, Mana y'abahishuwe, akira ishimwe, waturinze n'ukuri ntitwapfa, wahinduye byose ubihinduye bishya, akira ishimwe Mana y'abahishuwe. Bane data bakundwa, bana b'ubugingo, Imana iravugana namwe muri aka kanya ngo yarabakunze cyane, yaradukunze cyane. Umubwiye aho yankuye wasanga Imana itangaje. Umubwiye uko byagenze nawe wavuga uti niba koko wowe Imana yarakubabariye. Niba wowe uvugana natwe Imana yarakugiriye imbabazi ikakubabarira ibyaha, ikagutoranya, ukaba urimo kuyikorera, nanjye reka nkizwe. Ndavugana nawe mwana w'ubugingo, wowe wari utegereje ko nkubwira. Imana ifata umubiri sha, ibyarwa n'umugore di, Imana ikurira mu isi. Imana igize imyaka 30 itangira gukorera mu isi imirimo. Imyaka 3 n'igice ishize, umwana w'umuntu arayica, kuko ngo yaranyuranije n'igihe yaragezemo. Yesu Kristo yaje ngo anyuranya n'amajyambere ngo n'igihe bari bagezemo, ngo bari bakataje, baramubamba. Abantu yaremye baramubamba, bene wabo baramugambanira, bene wabo mu miryango. Usubiremo nawe wumve hari aho igikomere cyawe kigeze. Bene wanyu bo mu miryango, bene wacu bo mu miryango, abawe bo mu muryango, abawe ba hafi, bikorogoshoye mu gisebe, cyumuri kubise mu gisebe. Bene wanyu bo mu muryango, bene wacu bo mu muryango, bene wabo bo mu muryango, nibo bamugambaniye, nibo bamucerereje, nibo bamukoreye dosi, nibo bahimbye ibirego. Mvuganye nawe se, mvuganye nawe, mvuganye nawe umunyarwandakazi, murundikazi, mvuganye nawe wumva ikinyarwanda, mvuganye nawe. Bene wanyu nibo bakugize gutyo nyine, nibo abo hanze se nyine se abo hanze hari ikibazo bafite. Ntibamushoreye ku manywa y'ihangu, nako bwari bikira vamidi. Ntibamushoreye bakagenda bakabwira umuroma Pilato, ariko kuko nibo wari ufite amategeko muri ntuza yabo, muri ubwo buhake bwabo. Abaroma nibo bari bahari, nibo bategekaga, nibo bari barafashe, nibo bari barakoroneje Isirayeli muri kiriya gihe. Yesu yavutse hari Abaroma, no baragaruka hari Abaroma. Mvuganye n'umuntu,
bene wabo baramushorera bene wabo basangiraga abaturanye hirya hari Nazareti abo yagiriye neza. Nawe nuko icumi rikomeze rigukubite, ariko Yesu arashyiraho umuti. Nanjye nuko yaranyomoye. Ninde wundi wakugambanira? Ninde wundi wakubona keretse anyuze he? Samusoni ati murambonye sha mwakoresheje ishashi yanjye. Iyo mutayikoresha mwari kunkura he? Ko ari we waruza amabanga yanjye, ko ari we nameneye amabanga, ko ari we naganiranaga nawe, ko ari we nabanye nawe, ko ari we nasangiraga nawe, ko ari we naryamanaga nawe. Sinzi impamvu ndimo ndavuga ibi ngibi kugira ngo wowe wumve ko niba warahemukiwe n'umuryango, niba warahemukiye nabo wizeye, niko byagombaga kugenda. Ni ishuri igomba kunyuramo bitsinde. Tsinda, dore turimo turasabwa kubabarira cyane, gukunda cyane. Iyo mbabwira gutya mvuga cyane, mvuga ngo ubutumwa bw'iterabwoba nibwo butangiye. Uragira ngo se ndabanga? Reka. Nuzuye urukundo rw'Imana rwo nyumva gutya. Ni ukuri. Icyamu ko mbyumva mwese mugahindukirira Kristo. Reka dusome amagambo yanditse muri Yuda mwene data Imana imuhe umugisha rwose. Birakwiye biratunganye. Haleluya. Yuda, ndahera ku murongo wa 17. Yuda abanziriza ibyahishuwe, ni mwene nyina na Yesu Kristo, mwene nyina na se Dayeri. Yuda mwene se wa Yakobo. Yana hano niko avuga atangira. N'urwandiko rumwe yanditse ku murongo wa 17 ngo ariko twebweho bakundwa, twibuke amagambo yavuzwe kera n'intumwa z'umwami wacu Yesu Kristo, uko zababwiye ziti mu gihe cy'imperuka hazabaho abakobanyi bagenda bakurikiza kwifuza kwabo banyuranye n'iby'Imana. Abo nibo bazana kwirema ibice, n'abantu buntu ntibafite umwuka. Ariko mwebweho bakundwa, mwiyubake ku byo kwizera byera byose, byera cyane, musengere mu mwuka wera, mwikomereze mu rukundo rw'Imana, mutegereze imbabazi z'umwami wacu Yesu Kristo zisohoza ku bugingo buhoraho. Umva rero aho nashakaga, mwana w'ubugingo rata, ndavugana nawe muri iki gihe kugira ngo urokoke. Ababagisha impaka mubagirire impuhwe, ndavugana nawe mukozi w'Imana. Abandi umva 23, abandi mubakirishe ubwoba, mubahuje mu muriro. Abandi tsakamatwumva tubakirisha ubwoba, tubashikuje mu muriro, tubahuje, guhubuza, kwarura, gushikuza, guhubuza, niko turimo kubagenza. Abandi turabakirisha ubwoba, kubatera ubwoba, tubateza ubwoba. Ibi ni ibiki kuko Yuda man? Abandi donc abatugisha impaka tugomba kubagirira impuhwe, kuko sibo hiba bari bazima nabo ntago bajya impaka n'ijambo, ntago bajya impaka n'Imana. Ntiwumva se ko arabo kugirirwa impuhwe koko? Abandi rero, abandi ari nabo bana b'ubugingo, tubakirishe ubwoba, tubahuje mu muriro. Ndabakirisha ubwoba, mbahuje, mbakuye, mbahuje mu muriro, ndavugana rero nabo ngiye kujabura, kuguhubuza mu muriro. Ndavuga nabo ngiye gukura mu muriro. Yes, mwana w'ubugingo we aruma rumva, kandi barimo gukizwa rwose. Ni ukuri kandi ni igihe cyabyo. Haleluya. Yes. Yego. Haleluya. Baturinze n'ukuri ntitwapfa, wahinduye byose ubihinduye bishya. Akira ishimwe Mana yabaye ishuwe, akira ishimwe Mana yabaye ishuwe, wahinduye byose ubihinduye bishya, wahinduye byose ubihinduye bishya.
mwami Yesu Kristo, ndagushimiye ko wayemeye. Mana, wafashe umubiri kugira ngo umbone, ubone n'abandi bene data, ubone n'abo ugiye kubona ubu muri aka kanya barimo kumva ijambo ryawe. Mbabwira ko ngomba kubakirisha ubwoba, mbajabuye, mbashikuje mu muriro. Nibyo, erega iri ni isiganwa, erega ibingibi, erega ibihe birimo kwihuta vuba. Yego, ndagushimiye n'ukuri, ndagushimiye ko wafashe umubiri kugira ngo ubashe kunshungura, ubashe gucungura n'abandi bose bazakwizera. Haleluya. Kandi koko barahari bagomba kumva ijambo ryawe, barahari bagomba gukizwa nk'abakuwe mu muriro, barahari abarimo kujabura nkoresheje ubwoba, nkoresheje iterabwoba. Mwana w'ubugingo agahita yumva, uwo kurimbuka agahita apinga. Nuko bimeze. Bene data bakundwa, ibintu birakomeye uyu munsi. Hanyuma y'ibyo nibyo tugiye kuvuga. Tugiye kuvuga gato mbere y'ibyo na hanyuma y'ibyo, ko mugomba kumenya nibi ngibi mugiye kumva. Yes, mugomba kubimenya, mugomba kumenya hanyuma mbere y'ibyo, hanyuma y'ibyo haya mukamenya ibintu. Mugomba kumenya ibintu. Barabatanze, barabagambaniye, barabacuritse, barabacuruye, barababeshye. Urubyiruko bararumaze, hazarokoka mbarwa, hagiye kurokoka mbarwa. Ariko babyeyi narababwiye ngo murwane ku rubyaro rwanyu, murwane ku bana banyu. Bagore bari mu isi mwese, abagore, witwa umugore wese, muri we harimo imbaraga zo gukiza urubyaro rwe, ari rwo bagabo. None barimo barabohereza ku rugamba. Abagore barimo baratinyuka bakakohereza abana ku rugamba. Abagore barimo barakecetse, barimo bariyisha bubu, itike, Dubai, Bangladesh. yakwiriye hose, inkuru yagezeho. Urakoze Yesu, urakoze Mwami, urakoze Yesu, urakoze Mwuka Wera ko wabakuye mu muriro. Kubwoko bw'Imana bwaguzwe, kubwoko bwawe bwagambaniwe. Nimunderaniriza bizera bose, ntirize musabire. Mategeko y'Abamedi n'Abaperesi, uyu munsi ndayavuguruza. Ndayirengagiza nsanga umwami, irengera n'ingaruka zose. Bakundwa n'umwami wacu Yesu Kristo, nuko abantu baramubamba ku manywa y'ihanga, ati birarangiye. Arahambwa azuka ku munsi wa gatatu. None yasubiye mu ijuru. Niwe udusabira ku Mana Data wa twese, niwe avoka, niwe utuburanira. Ntabwo ukeneye umuburanyi wowe, umuburanyi ntabwo ukeneye ukuburanira, ntabwo wowe ukeneye kuburanira. Ntabwo ushobora kwakira uyu nguyu inzira kuri akaba na bugingo. Ntushobora kwakira Yesu Kristo mu bugingo bwawe ngo urokoke iteka ry'Igehinomu. Urumva wewe wiyanga cyane. Idini urimo rikumara iki? Ibyo urimo bikumara iki? Uretse imirimo n'imihati, we iyo umwakiriye aguha amahoro. Ngicyo turusha isi cyambere. Ndakubwiza ukuri. Ntabwo njya muri bitotsi, ntabwo njya numva ngo ndaturuye, ntabwo njya numva ngo ndahangayitse cyane ngo sinzi ibibaye ibikize. Nuko bimera. Niwe nizeye nyine, nizeye umwami w'amahoro nyine, arayandudubizamo nyine, nta kundi. Ngo iki niko bimeze.
amahoro aya yandi isi idafite, ya yandi abanzi b'Imana badafite, ya yandi ubura iyo wakoze ibyaha. Ndavugana nawe ndavugana nawe wowe utayafite, kubera ko ibyo urimo uri kirumira habiri, uri kirumira habiri, ufite ibyaha muri wowe, wanze kwihana, wanze gusohora, wanze kwatura ngo ube umukunzi w'Imana. Niyo mpamvu nta mahoro ufite, niyo mpamvu ubunze imitima, niyo mpamvu uvuga ngo bisangwe imukore ngo menya ari Imana, ngo menya atari Imana, ngo ariko menya ari Imana mu bantu ukavuga ngo ni Imana, ariko wowe uzi ko atari Imana kubera ibyaha byawe. Niyo mpamvu nyine wabaye ikigenye, nyine uritegeka, none irakureka, nyine irakureka nko mu Batesalonike ko yanditse kabi, yo abo ngabo ngo izabareka izabareka. Reka mubwire ahangaha mbavugana n'abantu cyane cyane, umva cyane cyane abo numva bahanike, abatari bamenya, batari bumva Yesu mu matwi yabo, batari bamenya ko ari we nzira n'ukuri n'ubugingo, batari bamenya ko ari we Mana yafashe umubiri, batari bamenya ko yapfiriye ku musaraba. Abo ngabo nibo baba bahanike, nibo mbashaka kuvuga. Wumvise ko ntakeneye na views? Ndababwiza uko ntabwo nkeneye views. Uti gute? Ntabwo nkeneye views. Ntabwo Yesu yanzanye kuri YouTube ngo nshaka views. Ndagwakaniye. Reka. Ntabwo nkeneye views. Icyo nkeneye ni uwo ngo Yesu abashaka kugira ngo ubutumwa bumugereho. Pe uwo ngo Yesu arimo gushakisha iyo ntama ye imwe, arimo gushakisha ikumva ubutumwa bwiza, mama shenge we ikajya mu rwuri, ikasanga izindi. Haleluya. Igatoroka Gehinomu. Nicyo yanzaniye kuri YouTube kugira ngo benshi bumve, ndetse benshi bazacirwa n'urubanza ko bumva ntibumvire. Ikibazo abantu bazajyana n'Imana, nta rubanza, ntago bazigira baburana ngo batsinde nkuko n'ubundi batatsinde. Kubera iki? Barumvise. Icyo mvuga, icyo nkora niki, ya nta muntu ushobora gukonvenka, nta muntu ushobora kwemeza, nta muntu ushobora gushyira gahato. Nubwo ubutumwa ari ubw'iterabwoba, nyine ubu bwoba nibugutaha, ubu bwoba ndimo kukubwiza, ndimo guteza, ndaguteza ubwoba kugira ngo ndebe ko nakujabura, nkagukura Gehinomu. Yes, niko kazi kanjye. Uragira ngo se giye ndagwanira byose mwakagira Imana mwe ne Yesu yambwiye ati se urwaye iki, wowe ubaye iki? Ubu nawe wowe ushobora gutegereza kurwanira byose ngo zikugire ziti, zigukora iki, zikumarira iki? Wowe rero ni wowe yantumye, wowe umwe urimo kumva ibi, kugira ngo umwizere akura kuri itaka Gehinomu, akubikire ububyutse ndimo kozaho imitwe y'intoki, nawe umukorere kandi yarababitse. Yo yarabahishe we, yo agiye kubahisha n'ubundi. Mwizere disi. Mbere y'ibyo na hanyuma y'ibyo, menya nibi rero ugiye kumva. Nicyo nsaba niba ngutonyeho, niba undwakaye, kemera ko nicyo nsaba. Nanone ejo nk'iki gihe zabwira umwami icyo nsaba, zabwira umwami icyo nsaba. Nanone ejo nk'iki gihe, nanone ejo nk'iki gihe, zabwira umwami icyo nsaba. Aya ni amagambo Esiteri yabwiye umwami Asuwerusi. Ariko abagore barabwira bwa mbere yaramubwiye ati we niba ngutonyeho, niba nkundwakaye we, ati ndabona anagutonyeho, ariko kwantunze inkoni mwami Nyagasani, ariko ntabwo ndi bukubwire icyanzanye uyu munsi. Aho harimo ibanga, abo ndavugana na Esiteri bose aho bari mu isi, abahishe n'abahishuwe, n'abagiye guhishurwa. We ndavugana nawe Esiteri, yego mana, ndavugana Esiteri wowe ugomba kwambara urugamba kugira ngo ukize ubwoko bwawe. Nawe uracyari muri 1 2 3 4 5, ibitunguru, ibishyimbo, puwaro da sereri. Ndavugana nawe Esiteri w'iki gihe, hari
aka kantu Esther yagobetsemo ariko aya mavuta kuki mutarimo kuyumva kugira ngo muyakoreshe muyakoreremo umwami aravuga ati mbwira icyo ushaka. Mwami kazi Esther ndimo kubona ngo kunze cyane niyo cyaba ari igipande cya kabiri cy'igihugu ndakiguha ngaho ntacyo yari amusabye. Mudamu yari isengeye yuzuye amavuta aragenda azi icyo gukora atari buvange A na Z na B na C, azi uko ibintu bigomba gupangwa bigakurikiranwa. Niyo mpamvu uru rugamba rugomba kuba ruteguye neza. Turi mu ntambara. Umwami Ahasuwerusi ati mbwira yewe, mbwira n'amatsiko aranyishe ndimo kumva nanagukunze cyane. Ndimo kumva gukunze cyane ku buryo utari wanavuga icya kabiri cy'ibihugu mfite 120 ngo no kuvuga 60 ndamitse mbiguha. Ayo mavuta ngo niki ba Esther bari mwese mukanguke muve mu masafuriya no gukubisha stroweya. Ntabwo aricyo mwahamagariwe. Yes, mbabwije ukuri. Reka mbabwize ukuri, dore iki ni igihe cya nyuma cyakuwe mu bihe Imana irimo kuvuga natwe. Imana yayishuye abayishuwe kugira ngo icyo wavukiye ntabwo ari gukuba isafuriya na stroweya. Esther ati mwami ndabona koko unkunze ngo nawe urumva ukuntu yavugaga n'ukuntu yarebaga n'ukuntu yari yambaye n'ukuntu yari ameze no kwizera kwari kwazamutse kugera kuri plafo, ijuru rimanukira muri pare kwa Ahasuwerusi. Esther ati nyakuba niba ngutonyeho kandi nkaba nkundwakaye ntabwo mbivuga nonaha. Oya nyagasani nta bintu byo kuvuga sweetheart ku mwami. Tansiyo wowe ujye umenya amagambo unavuga mu bantu. Ndahani ku mwami ni nyagasani. Niba ngutonyeho ukaba unyishimira kandi ntabwo mbivuga nonaha. Ati nanone ejo nk'iki gihe nzabwira umwami icyo nsaba. Haleluya, icyo nsaba we. Gamba nani banonye ugiye kurwanwa n'abagore biyemeje undwakaye ibu yishimira aso zicyo shaka marawina mazabagome amburuzi migambi y'abaduhiga fana wabangamiye ubyutse uzasozwa natwe ubwoko bwawe kiza ubwoko bwawe wabisha udukize mwene amagata aramudukiza Hamani. Ba Esther murihe ndavugana namwe ndavugana nawe West uri Esther kweli? Uri Esther kweli? Ubu warangije kuvuga rya jambo ngo ndasanga umwami nirengagije itegeko niba ari ugupfa nzapfe. Uri Esther kweli? Niba waramaze gupfa rero karibu mu ntambara. Atejo nk'iki gihe niho nzabikubwira nyagasani. Ntabwo nta sheri irimo. Menya igihe cyo kuvugira amagambo y'intambara. Ndavugana nawe kandi ntabwo nibagiwe Deborah di uyu munsi ntabwo ari byo njyamo ahubwo tuzagira igihe cyabyo. Yes, ejo nk'iki gihe koko rero yamubwiye icyo yamusabaga. Ayiwe we wanamukiza na Hamani umwagagiye umwanzi w'Imana.
Esteri we uriye Debora we uriye Rusi we uriye Yayeli we ako disi we ako murihe disi ko ari igihe cyo kurwana intambara yateguwe plan de guerre iteye ubwoba itarigeze ibaho mu isi intambara turimo kurwana twinjiye mu bushize ntabwo irigera irwanwa na rimwe kuko ni intambara ifite strategy ijuru ritigeze ritanga vuganye na Esther na Debora na Rusi na Yayeli vuganye nama ni intambara yateguwe n'ijuru iravuga abagore barayirwana irarwana n'uhaza amagara irarwana n'utagira ikindi kinatekereza iba Esteri ku isi ariko mukanguke ba Debora mube intambara yo kurokora yes turimo intambara turabohoza ibihugu byacu turabohoza ibiyaga bigari turabohoza ab'Imana ishaka ko babohoka mvuganye nawe wowe wakereye urugamba wambariye urugamba saba gusabye Rwanda Burundi na Kongo Yesu nguri umwandu wawe gusabye Afrika n'Uburayi Yesu nguri umwandu wawe gusabye Amerika Yesungo babu umwandu wawe ba Esteri na ba Debora ba Rusi na ba Yayeli barihe ba Hana Mana ishobora byose barihe koko ba Mariya Madalena n'ubu ngubu barasinziriye koko bagomba gukenyera bagakomeza bakashakisha umwami Yesu Kristo bakamubona abagabo bihishe mu kazu k'amazi Yesungo bibu umwandu wawe intambara mategeko y'Abamedi n'Abaperesi ayo turayaswa uyu munsi ndayavuguruza ndayirengagiza nsanga umwami ndirengera n'ingaruka zo n'igihe cy'intambara intambara ijuru ryateguye isitararemwa kugira ngo abagore bayirwane mon Dieu ibi ngibi birumvuga n'uwayishuriwe iby'iki gihe dusohoyemo nitwe tugomba kubohoza bino bihugu nitwe tugomba guhagarara nitwe twahawe kurwana ntabwo ari gupfa kurwana ntabwo abagore bose bagomba kujya mu ntambara no nibagiwe ndavuga oya ntabwo nibagiwe ndavuze ba Esteri ba Debora na kuko hari abandi bagomba gukuba amasafuriya na stroya barahari kuko amasafuriya yakubwa nande ariko Esteri Debora Yayeli Rusi we Mariya Madalena ntabwo bavukiye gukuba amasafuriya uko nukuri abari babafite bazi ko ari byo bagomba gukora I'm not sorry ariko muhanganye nishobora byose kandi n'urugamba mutazanisha mubarekure turi ku rugamba tugomba kubahoza tukabahoza urubyaro rwacu tukabahoza ibihugu byacu iby'Imana yaduteguriye muri iki gihe cyakuwe mu bihe turi mu ntambara twatangije ubutumwa bw'iterabwoba kuri uwo nguwo nyine ntabwo se mwumvise ukuntu Yuda yanditse Yuda uyu ni mwene nyina na Yesu ni umuhungu wa Yosefu na Mariya
ni mwene nyina na Yesu mwase na nyina, ariwe mwene nyina na Yakobo uriya Herode uriya Yakobo uriya wanditse uriya rwandiko, uwo Yakobo yicishijwe inkota ni mwene se na Yohana bo kwa Zebedayo. Umva, uyu ni Yuda yanditse ati tukabateza n'ubwoba kugira ngo tubajabureyo. Hari uwo njabuyeyo mu izina rya Yesu Kristo kubera ubu butumwa bw'iterabwoba. Baba rwose Imana rwose igomba kutubwira neza kuko natwe we are here in development and communication. Iterabwoba ibingingira ibikorera muri twe kugira ngo tuvuge, kugira ngo tubashikuze mu minwa ya Sekibi. Uravayo ndetse benshi ni intambara tujuru, ariko umenya hari nk'undi intambara. Haleluya, ngo Yesu niwe wandemye atyo. Haleluya, kuko nta kintu umuntu abona kubusa. Ngwiki agakiza niko Yesu yatangiye ubuntu. Ayiwe, ariko ngiye kukubwira ibigakurikira. Ayiwe, ndavugana n'umwana w'ubugingo none ahangaha. Vanaho babandi bavuga ngo ubuntu, ubwo Yesu yarapfuye ngo aradupfira ngo turamwizera hanyuma dukomeze gahunda, dusambane, twibe, tubeshye, ngose nta kibazo twanzwe. Ubwo n'ubutumwa bupfuye uko bwahishuwe na shitani. Agakiza ni ubuntu kubera iki? Kubera ko ugiye kukakira ku buntu. Agakiza ugiye kwakira Yesu Kristo ku buntu, nta faranga. Ndibaza babeshye, nta faranga yo kugira ngo umuntu yakire Yesu umwami n'umucunguzi. Ntaryo, nta hene utanga, nta nama, ntacyo bigusaba, nta kiguzi cyo kugira ngo ugure agakiza, ntacyo. Kuko amaraso ya Yesu nta muntu wayagura, ntawe ufite, n'isi yose ntawe, n'ijuru ntabwo ryateranya ngo riyabone. Ngo ribone amaraso, kugura ikiguzi cyagura amaraso ya Yesu Kristo. Imana yafashe umubiri kugira ngo ibone kwipfa, nta kiguzi ntacyo. Iyo mpamvu ari ubuntu. Ayiwe, aha amashyize ikintu kirahishurwa nyine n'uhishurwa nyine. Ngwiki, yego, nta kiguzi ushobora kubona wagura agakiza. Yes, iyo bacyari gihari se mbana nakabonye se, iyo bacyari gihari se wowe warakabonye se, udafite n'igihumbi kuri konti wari wakura se. Kereka ba Rockfiridi zirari firidi simbisi babandi nibo bari kukabona. Wenda abaperezida b'ibihugu n'abo banyamanyanga babica nibo bari kukagura nyabo, nibo bari kukagura abagome babandi biba bafite amafaranga bize bavanamo ingingo z'abantu, insiko n'iki n'ibituma birirwa bica abasore birirwa bakindagura. Ndimo kumva ndakaye, niko abo ngabo nibo bari kubona amafaranga yo kugura agakiza nyabo. Imana itabakubita umucengo, Imana itabacenga kidogo. Ngo agakiza kagira ubuntu. Haleluya. Nagira ukagura kugira ngo nanjye nkabone, nawe ukabone. Para kujya bagira demiyari mu konti kubera kucuruza impyiko n'imitima y'abasore birirwa bakindagura hariya mu Rwanda. Pere niyo ari kukagura rero. Bose bakabongo bose barakaguze. Bose bakaba barakaguze, nibyo. Hanyuma bakagura no kudapfa. Yego di. Yegora. Abacuruzi biba bambuye iby'abandi nibo bari kukagura. Yego, wowe uri mu by'abandi nibo bari kukagura. Uri murunguka mu maraso n'ibyuya bya nyirabyo, ubwo nawe bari kugura agakiza. Wabuke nanone ejo n'igihe zabwira umwami cyose zabwira umwami cyose nanone ejo n'iki gihe
mwana w'Imana nzima, iki ni igihe wageneye abagore bisobanukiwe ba Esiteri bahagaze bahaza amagara, yes, batafite icyo bikopa, ba Debora bagomba kumera neza. Ngo iki? Ni amavuta twasutsweho, nta n'umwe ushobora kuyadukuraho, twaje aho ni ngo baje bambaye. Iki ni igihe cyacu, niyo mpamvu niba kuvugana n'abo ngabo turi kumwe mu ntambara, abo ngabo nibo ushaka gusa. Uzi ko ari Esiteri wuzuye, uzi ko ari Debora wuzuye, uzi ko ari Yayeli wuzuye, uhora yubikiye. Ariko nkunda Yayeli mana, nzamuhimbira n'indirimbo. Bariya ba Rusi abatava kwizima muri he, abemeye kwiyambura ikimo wabo ikimo wabo ukagisororokamo nk'inzoka y'ubururu, tireka da urupa subirayo. Kazi yako ngiye nkurikiye Naomi. Agura viziyo we Rusi, agura viziyo, urahita ubona Bowazi, urahita ubona igisekuru, urahita ubona Rusi ntiyumva ntabona. Rusi afite amagambo y'ubwenge gusa, Rusi afite ijambo ry'Imana mu kanwa gusa. Aravuga ati winyengenga ko nsigara ntaho nsigara, ndasigara hano muri takataka, yewe ntabwo jye nsigara muri takataka, turajyana nta mugabo mfite, nzagushyingira umuhungu wanjye wari wagushatse yarapfuye, agura viziyo, hari ibindi nabonye, wowe uri murambwira ibishaje. Hanyuma y'ibyo Naomi, no, aricyo nabonye, turajyana. Hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku baremwe bose. Uwo ni Yoweri. Bamwe bamufite mu bice bibiri, 28, abandi bahanditse ibice bitatu. Hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose, abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, abakambwe banyu bazarota. Iyo mirongo murayize abanyamadini mwese. N'abasore banyu bazerekwa, ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye nzabasukira ku mwuka wanjye muri iyo minsi. Umva, nzashyira amahano mu ijuru no mu isi, amaraso n'umuriro n'umwotsi ucumba. Izuba rizahinduka umwijima n'ukwezi kuzahinduka amaraso. Uwo munsi mukuru w'Uwiteka uteye ubwoba utaraza. Ariko umva icyo nkwifuriza, ngo kandi umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa. Umva, kuko i Siyoni ni Yerusalemu hazaba abarokotse, n'ibyo ntabwo bazapfira gushira, nk'uko Uwiteka yabivuze, kandi mu barokotse hazabamo abo Uwiteka ahamagara. Nawe urimo, nawe ugomba kurokoka. Wabyumvise neza, n'intambara twatangiye tuyirimo, abagore nibo bari imbere rero. Icyo mvuze gishobora guteza impagarara kuri abo ngabo badahishurirwa. Ngusabye umuryango wanjye wose, Yesu ngo tube umwandu wawe. Ngusabye imiryango y'abahishuwe, Yesu ngo babe umwandu wawe. Ngusabye umuryango wanjye wose, Yesu ngo babe umwandu wawe. Ni igihe cy'umugore, niko Imana yabiremye, niko Imana yabigennye, niko Imana yabiteguye itararemwa. Ni umupango w'Imana. Ntabwo mvuze benjing, ntabwo mvuze abagore babashize ibisoni, simvuze abagore basuzugura abagabo, simvuze sata. Mu izina rya Yesu cecekesha ayo majwi yawe yo kudeturuna ubutumwa bw'Imana bw'iki gihe dusohoyemo cy'intambara yo kubohoza urubyaro rwacu n'ibiyaga bigari n'isi yose. Ziba wa myuka mibi we
ceceke kakanya mu izina rya Yesu Kristo. Abagore ba Esiteri b'iki gihe, ba Debora b'iki gihe, ba Rusi b'iki gihe, ba Sara b'iki gihe, ba Mariya Madalina b'iki gihe. Uyu bashobora kumuvugaho ubukira bugake. Mariya Madalena abariya bagiye kuvuga yari maraya, abandi nabo bashitani bazapfa barimbutse ngo gari umugore wa Yesu, bari wa kabiri, bari wa gatatu. We aya mavuta bamuri Madalina b'iki gihe muri ariko ko hari ahantu nzi muri ukaba arabavumburayo mwambaye pambari y'urugamba. Urugamba buri wese, buri Esiteri udashaka urugamba, utambariye urugamba yibeshya izina. Buri Debora utambariye urugamba, utagomba kuyobora urugamba ngo avuga ati Baraki anava marche, ushobora kugenda wenyine kuko nkwaye umurongo. Baraki ati no. Ariko Baraki ndagukunda, nzakubwira amagambo umunsi twahuye kiriya gihe. Baraki ati no, nese iki ni igihe cyawe, none uragira ngo ngere nyine yewe ntabwo se mpishurirwa. Yese muri bene babagabo basinza abacwezi. No, jewe ndi mu mugambi w'Imana, urumva? Debora ndakubashye, ntabwo ngera nyine. Ati kuri bugendera. Baraki ati nawujya ndahama ahubwo ndicara hasi nsaza imigeri. Ndi general ariko wapi ndere nakuyemo n'ingofero nicaye hasi. Debora turajyana nisogera ntawujya. Atoke ibyo nabyo nyene ba Debora bariye bafite ubwenge ariko buhanitse. Ijuru ryamanuye, erega ijuru ririmo rirasuka amavuta, ijuru ririmo gusuka. Ndagusaba ngo nawe yahishurirwe maze ndebe urahita byose ubita witereremo. Ayiwe mvuganye nandi ariko ati general, listen to me carefully. Nitujyana bamureti twajyana nta kintu bitwara. Ari akantu abagabo mwihariye, hari ikintu abagabo mwihariye kandi nicyo mwaremewe rwose, cy'icyubahiro cyo kubahwa ngo abantu bagombe babubaye this way. N'abatagikuye nabo ngo baba bagikeneye ngo nabo bagomba kububaha kandi batarabo kubaha rwose. Ako Baraki yarakoye icyubahiro. Ati ubu rero kubera ubundi uri umunyacyubahiro, rega icyubahiro kiranagukwiye. Ariko ngiye kukubwira ikindi kintu, nucyemera turajyana. Kuko iki gihe icyambere wagiye ishuri ko ari igihe cy'umugore. Ninde mvuganye nawe, ninde wumvise ko bihanitse? Iki gihe wakimenye ko ari cy'umugore, sawa, icyo nicyo nshaka kumenya. None rero itest ya kabiri nuyitsinda, Baraki mina weye. Gusabye imiryango y'abahishuwe Yesu ngo babe umwandu wawe. Nanone ejo n'iki gihe nzabwira umwami icyo nsaba. Nzabwira umwami icyo nsaba. Bakundwa, Baraki ni umugabo nubaha, ni umusirikare nubaha, ni umujenerali nubaha. Yari afite iyerekwa ryagutse, yari yarahishuriwe iby'igihe yarimo guhumbekerwa gusa. Amavuta ya Debora wari umuri imbere yarimo kududubiza gusa. Debora ati okay generali, uremera angiye kukubwira ikintu, ndabona ugeze kure. Nugitsinda iyi test ngiye kugwa nuyitsinda turajyana. None nitujyana uremera ko icyubahiro giharirwa umugore. Nitujyana ndeka nkwerurire. Ubundi nari nguhaye umurongo, nari nguhanuriye, wari ugiye kugenda kandi bari gutsinda. Singuhaye ubuhanuzi buturutse ku Uwiteka se?
none niba ushaka ko tujyana kugira ngo wumve wuzuye wumve ufite sapoti kuko ujyanye n'uw'igihe cye uzi igihe cye wasobanukiwe iki gihe icyo ari cyo Baraka General urahirwa gusa uremera kutagira icyubahiro na gito habe nakangana n'urwara uzabona muri iri tabaro tujyanyemo kuko icyubahiro cyose cyatsindiye umugore. Baraka ati don't worry, nari mbizi ndi prevenu, icyo nshaka ntago ari icyubahiro cyanjye, umugore ntagitware kuko ni igihe cye. Ni Yayeli muka Heberi umukeni ntagitware ntagitware debo. Yayeli muka Heberi ntagitware, ni igihe cye. Gewe nabwiwe iby'igihe, icyo nkeneye icyo nshaka icyo ngiye kurwanira tujyanye ni icyubahiro cya Isirayeli n'ukunesha Yabini umwami Pu. Hanyuma mugore rica Sisera icyubahiro gitware nta kundi mfite Debora. Twende sasa. Hey! Whoa! Whoa! Yes, we. Ayiwe. Ati icyo nshaka vision mfite iyerekwa mfite yicirwa mfite ubu ndimo ndahumekerwa ndimo ndahishurirwa ibintu bikomeye ku Isirayeli igomba kubohoka ko bari abanyakanani bayabini batazongera kutugira tutazongera kuba baretwa babo. Sisera wishyizeho arakubitwa araneshwa n'umugore. Ndabyemeye Debo, tugende, ni igihe cyane. Haleluya, ni igihe cyane. Ntabwo ari ubwibone, ntabwo ari ukwishyiraho, no, ni igihe cyacu. Ntacyo wongeraho rwose, ntacyo uri bugabanye, gusa birasaba biteguye rero. Birasaba wabogejwe ubwonko, atari biriya bya FPR. Birasaba umwuka warayegeje ubwonko akaba nta kindi batekereza. Wow, mvuganye n'umwe wo muri bo. Kuko hanyuma y'ibyo reka nze mvuge ibi. Hanyuma y'ibyabaye mbere, mu by'ukuri ntabwo nigeze mvuga ko abagabo batsinzwe. Ntabwo nyabivuze, ni mumbeshyere ngo mumpimbire ibintu ntavuze. Abagabo rwose baratsinze, barongeye baratsinda, ndetse n'ubu barimo gutsinda rwose. Ni abagabo cyane b'abanyacyubahiro. Gusa hari ikintu kindi kibaye. Arahirwa umugabo uzi ko iki gihe ari icya Debora na Esiteri na Yayeli. Arahirwa umugabo uzi ko iki gihe ari icya Rusi. Aya ni amavuta agomba gukora. Arahirwa umugabo wemera amavuta ya Mariya Madarina. Ariko yes, twatangije urugamba rwo kubohoza urubyaro rwacu, ari rwo urubyaro rwacu. Nawe urabyumva. Abagabo bose isi yose ni urubyaro rw'umugore. Haruvuze ngo no sense. No sense kandi ufite mama wawe mu rugando. No sense. Ako aho kuba turagira dute mbega icyubahiro cyo turakasatara. Abagabo bose, nawe urimo gukubita uwo mugore, nawe urimo kwica nawe uwo mugore, nawe urimo kubera complex yakurenze ni mizimu yose y'ubwoko bwose, nawe urimo kumarumena, nawe urimo kumwambika ubusa, nawe urimo kumusuzuguza no kumusuzugura, nawe urimo kumwica nabi. Uru ruzaro rw'umugore havuze ngo foolish kada. N'umugore wakubyaye, n'umugore wagutwize. Abagore twatangije intambara. N'umugore wagutwize, n'umugore wagusamye, n'umugore wagutwize, n'umugore wakubyaye. Baravuga ngo yabyaye. Nde wabyaye? Margarita. Yabyaye iki? Umuhungu. Azitwa nde? Karangwa.
kuko twagira dute arahirwa umugabo wagiriwe ubuntu bugeretse ku wundi wasobanukiwe ko urugamba tugezemo twatangije turimo tugomba kubahuza urubyaro rwacu ko abagore bagomba kubahuza urubyaro rwabo n'abo bagabo barimo hari umuntu bibabaje uvuze ngo no sense ngo ari kuri yawe ngo ibi byose yadukanye n'ibikingo by'abagore ngore gusa kandi abagore rero place c'est dans la cuisine vraiment in a kitchen from morning. Arahirwa w'Imana yeguyeho gusa agahishurwa ko iki gihe ari cy'umugore kigeni cya Maria Magdalena Maraya makangu Yesu waba bari we byinshi akunda cyane niyo mpamvu nabaye gutya naba bari we byinshi biruta ibya Maria Magdalena. Ugira ngo se bipfa kwizana vuganye nawe we magambo kazi Maraya sha nguki hamukuyemo abadayimoni barindwi avuze ati nzakugwa inyuma gusa cya gitondo cya mbere aragenda basiga umurambo cya kabiri asiga umurambo mu gitondo cya gatatu asanga yakaryamye arakameza abwira abamarayika ati no way ari he umwami wanjye amugore urashakira abagabo bapfuye niwe reka ati ibyo mumbwira nimwe muza kwari yarara murambwira kwari umugore ari sararanga se bari wabona umugore wisararanze se bari wabona umugore wisobanukiwe se bari wabona umugore munyentambara wari wamubona se wari wabona umugore yambaye yasobanukiwe amavuta yamusutsweho wari wabona umugore wasobanukiwe ko iki gihe ari iki ntabwo bari muzasabwe ntabwo bari mu gitunguru n'insereri ngo kuki ntabwo barimo guha agaciro mu by'ukuri ibyabaye perime ngo kuki yes Maria Magdalena murambwira aho mumushize nimundatisha izo mbaraga mufite aha niho yararyamye ari hehe nimwebwe nimumbwira bamwibye se basi haleluya Yesu we Yesu rero unshaka numwete azambona ati Maria we akora izina naryo Lily Blessed Maria ati Rabuni wanjye wenda kumvise we ati nibi gusa ndakwitabye ndaguhamagaye kugira ngo nanagutume kunkoraho byo bya bindi ngo nakore no kugishura oya ntago birimo ngo guki none rero naguhamagaye urambonye ntumbonye yo Rabuni mwami wanjye ati iruka yo iruka ngusange basebwoba ahantu bari mu kazi k'amazi niho bihisha abayuda ngo batabamara bihisha abafarisayo barimo kubahigisha uruhindu kuko barabigishwa banjye uzabigira nde we mbega ibintu bimbabaje we iruka ugende urasanga bihishe mu kazu k'amazi ubabwire ko nazutse ubabwire na Petero chef de bande iruka oya rwose abagore ntabwo bagomba kuvuga bagomba guceceka nta nubwo bagomba kuba n'intumwa bagomba kwicara bakabagurira rumbiya bakarumbiyana genda ubabwire aho bihishe mu kazu k'amazi barimo kubahiga ngo babice ubwire na Petero tuzahurira Galilaya yarabibabwiye bavuga bati naye abagore baraturubuye abagore b'iki gihe nta nendese wakwemera ijambo ry'abagore tweka turi abantu gusa ariko n'umuntu wishe mu kazi k'amazi koko agatenyuka akagira n'ijambo mwumva ukuntu ibintu bimeze haleluya ba Maria Magdalena rero nibo bambariye urugamba ba Esther ba Deborah ba Yayeli ba Rusi abambariye urugamba tugomba kubahoza urubyaro rwacu twambaye intwaro zose amavuta yose ajyana nabyo intwaro zose ijuru ryamanutse abamarayika bagomba kudufasha ntiwumva
ntibumva ntibabona. Turabahoza ubwoko bwacu, turabahoza urubyaro rwacu kuva mu nzira. Inkuru yakwiriye hose, inkuru yageze Tugiye no hose, gusenga. Haleluya. inkuru yamenywe na bose, kubwoko bw'Imana bwaguzwe, Turabubohoza we, kubwoko bwawe bwagambaniwe, cyane muteraniza abizera bose, ntiyirize umusabire. Mategeko y'Abamedi n'Abaperesi, uyu munsi turayavuguruza, turayirengagiza dusanga umwami wo, irengere n'ingaruka zose. bakundwa rero ibi ni igihe cyo kubivuga, bimaze igihe byarahishwe ariko bigomba guhishurwa. Haleluya. Bivuga ngo buri mugore wese aho ari ku isi, uko yaba asa kose, uko yaba angana kose, aya mavuta y'iyi ntambara ntabwo agombera imyaka, aya mavuta y'iyi ntambara ntabwo agombera ibara ry'uruhu, aya mavuta y'iyi ntambara ntabwo agombera amashuri, aya mavuta y'iyi ntambara ntabwo agombera iki n'iki, aragombera kuba umuntu ayishuriwe ko ari igihe cyo kugira ngo abohoze ubwoko bwe, abohoze urubyaro rwe, abohoze ibiyaga bigari, aho Imana igiye gutera intebe yayo, aho Yesu Kristo agiye kwicara akegama. Yes, muri hehe bagore muri ese ubundi muri mu biki? Namwe muri mu madini, muri bavuga kubita inzogera, namwe murashaka murabarango igitenge kimwe n'abiri, ikindi n'atatu. Namwe niba rero abiteguye, ngewe niba nkorana nabo, ndakorana buri wese witeguye. Nuko niko bimeze. Esteri haleluya, Esteri haleluya, Debora haleluya. Murebe buri gihe iki ni igihe cyakuwe mu bihe, kirashurirwa n'uw'Imana yagiriye ubuntu. Abagabo Imana yagiriye ubuntu yarabateguye, bari hirya no hino, bo kugira ngo bavuga bati tubafashe iki, ko ari mwebwe mwahawe kuboroga, ko ari mwebwe mwahaye gushikuza, kurandura, guhirika, kuvanaho, ko ari mwebwe mwahawe ibise byo kuzara, tubafashe iki mama? Turashaka amata. Tubafashe iki? Abagabo bariye bakudufasha, abagabo bariye bakudufasha, ariko kuko ni twebwe tugomba kurwana intambara. Ndakikubwiye icyo, ndakikubwiye. Ntacyo bimaze abagore ubu ngubu ngo bayoboye amadini, nta kintu bivuze, ni bya nonsense. Ntacyo bivuze abagore ngo sinzi ibyo barimo, ibi byose ntacyo bivuze. Imana irahamagarira abagore ku rugamba, kwambarira urugamba rwo kubohora ubwoko bw'Imana, urugamba rwo kubohora abana urubyaro rwacu. We ndibara kubwira ishurwe ariko riteye n'ubwoba. Yes, ubu ni ubutumwa bw'iterabwoba ku bagabo badashaka kumva ko umugore ari umuntu. Nta benjinga nzanye, ntabwo ari feminism. Mu izina rya Yesu Kristo, iyi myuka yakozimu iri bugumvisha abagabo ko ari imyuka ya benjinga, itsindwe ishe mu izina rya Yesu, ubutazagaruka. Yes, niko byanditswe, niko bizagenwe, biri mu mpango w'Imana, umugambi w'Imana tuwurimo bye. Nge nubaha n'abagabo n'abanyacyubahiro uko baremwe, ni uko nguko. Ariko iki ni igihe cy'intambara y'abagore bisobanukiwe kugira ngo tubohore urubyaro rwacu, tubohore ubwoko bwacu, tubohoze ibi bihugu mbere na mbere. Granarake Imana igomba kwicaramo. Yesu agomba gutera intebe hariya akicara akegama nawe kumva uko abaye. N'abagore rero bari burwana n'intambara. Tactique zose twarazihawe, strategie zose twarazihawe, plan de guerre turayifite.
turabaye Iba undwakaye kemera ku nicyo nsaba nanone ejo nk'iki gihe haleluya urugamba rwatangiye we nzabwira umwami icyo nsaba Yesu ndagushimiye ko watugize abagore nzabwira umwami icyo nsaba nanone ejo nk'iki gihe nanone ejo nk'iki gihe nzabwira umwami icyo nsaba nzabwira umwami icyo nsaba nanone ejo nk'iki gihe Imana iha umugisha buri mugabo wese ufite umugore ufite umuhamagaro. Imana iha umugisha umugabo wese ufite umugore Esther, apana Esther kwizina gusa, Esther by'umuhamagaro, apana Debora kwizina gusa, Debora w'umuhamagaro, Maria Madalena w'umuhamagaro, Rusi w'umuhamagaro, Yayeli w'umuhamagaro. Haleluya. Hari n'abandi turaje tuzabamanuka. Ni twebwe tugomba kurwana uru rugamba. Twatangiye kurwana uru rugamba. Reka mbabwire. Ntuzasake bina barabizi. Arabizi ko ari igihe. Arabizi. Hakenewe iki rero? Hakeneye abagabo mu burinzi bwabo, muri protection zabo, kudushyigikira. Yes. Bagabo mufite ba Esther mubashyigikire. Bagabo mufite ba Debora mubashyigikire. Bagabo mufite ba Rusi mubashyigikire. Bagabo mufite ba Maria Madalena mubashyigikire. Bagabo mufite mubashyigikire. N'abanyentambara abo bagore. Bavukiye intambara. Bavukiye kubohoza urubyaro rwabo. Namwe murimo. Karakabanga. Yes. Babarak bazima. Nukuri. Barak mwena abino wabo. Haleluya. Nzaku merera neza mw'ijuru. Amen. Kumenya igihe kitari muri vurugu kitari mu bihe. Yes. Karusi ukamenya ngo wapi mama wabo bye kuzimu takataka genda ngiye Betlehemu hosh niho nzahakura my husband. Ariko bana yaje Bamorudekayi mukomeze muhagarare murebe hirya no hino ku irembo ubwoko bw'Imana burakizwa burabohoka. Haleluya. No. Maria Madalena ntabwo uri buhagarare, ugomba kujya kubwira bari abanyabwoba bishe mu kazi k'amazi k'umwami yazutse. Noneho ntabwo ari kuri bubabwire Maria Madalena, reka nkubwire none urababwira ko umwami agiye kugaruka. Sinzi ibyo barimo mu kazi k'amazi, sinzi ibyo barimo gupfa by'imishinga. Nani banonye ariko mana iki ni igihe hanyuma y'ibyo undwakaye ibu yishimira asoho zicyo nshaka marawi inama z'abagome amburuza imigambi y'abaduhiga fana wababangamiye ubyutse uzasuzwa natwe ubwoko bwawe kiza ubwoko bwawe babisha udukize
bene bakundwa tugiye gusenga muri aka kanya ndahamagara rwose nkomeje yo ba Esther ba Debora ariko biyemeje badafite ibindi batekereza badafite ayandi madosiye kubera ko urugamba rurakomeye oya turabohoza ibiyaga bigari mu kanya ko guhumza mugiye no kuyoborwa ikibaye mugiye no kuyoborwa ukuntu bigenzi ntabwo twitaye kubapinga ntitwitaye kubategereza ntitwitaye kubavuga ngo simbizi ntabwo tubyo tukibyitayeho kandi turi ku rugamba kambari y'urugamba turabohoza abagabo b'Imana yahamagaye Satani akaba yarabamize ni twebwe twabigenewe nitwe twabihawe nitwe twambitswe izo mbaraga nitwe twasutswe aya mavuta nitwe twahawe plan de guerre kandi ubwo ndakubwiye mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo wabyawe n'umugore nkubwiye ikintu se ngiki hanyuma y'ibi bintu byahindutse ndavugana nawe wowe mwana w'ubugingo wowe yes umugore uri muri iyi si witwa umukristo witwa umukozi w'Imana utari mu ntambara utarimo kurwana uri mu bindi bintu ntazi ayatayemo reka nkubwire ararimbuka kandi ararimbuza abi ntabwo kata umugore uri muri politiki iyihe politiki ndakubaza ngo ni iyihe kereka Kristo ku ngoma iyihe politiki idafite iyerekwa iyihe politiki idafite ishurirwa iyihe politiki Imana itarimo kureba ngo ivuge iti yesi mbirimo mugore Esther vamo Debora vamo va muri ibyo bisakabaga by'ibisakasi waretse abazengerezwa bagakomeza bakazengerezwa ariko ko wenda Imana yazabahagarika ikabafungura amaso muze tujye mu rugamba rwatangiye plan de guerre irahari abamvugana nabo barumva abo tubiziranyeho barabara nawe niba ushaka kwiyandikisha muri uru rugamba muri iyi ntambara karibu ni ibibazo bibiri gusuka watsinzwe cyangwa watsinze mvuganye nawe Esther cyangwa Debora mvuganye nawe Yayeri mvuganye nawe Rusi ni ibibazo bibiri gusa kuko abantu bakunda guhurura nanjye mbirimo rwose nanjye haleluya nanjye nanjye nzabishobora ndahari nanjye wow ururimi ntaho rura n'umuntu niko mama yaje akavuga test ebyiri gusa urugamba tururimo abo ndi kumwe nabo nkorana nabo nimwumve neza murabizi kuri urugamba rugomba kurwana n'abagore rugatsinda abagore akaba aribo barutsinda bamara kurutsinda bagaha ubuyobozi bagaha data ubutegetsi data ubutware data bakabihereza abagabo mvuganye n'uhishurirwa gusa abandi bararaye mu gicuku ni twebwe tugomba gushyira abagabo ku ntebe mvuganye n'umuntu ni hanyuma y'ibi none se wagira ngo ngiye kukubwira iki turavanaho dushyireho tuzunguze ibituzuye tujugunye ibyuzuye dushyire hariya ibipajya plan de guerre irahari ntugire ngo ndapfa kuvuga gusa niwibeshye se dusenge muze n'abakobwa murimo Yeremiya ariko kuki mutasoma na Bibiliya ijambo ry'Imana koko Yeremiya byaramushoboye Isirayeli yari mu bibazo biteye n'ubwoba ariko Yeremiya arakora n'abagabo arakora wapi ahakubise hose wapi data we arahanura wapi akoresha tekinoloji wapi azana aba entrepreneur wapi azana aba professeur
Wow, ndimo ndavugana n'umuntu bigeze aravuga ati arrêtez toutes les histoires, arrêtera. Hari ikintu mishuriwe nijoro bate icyadukiza bate yego di yaba Israeli nabo iyo bashatse kumva barumva bate ati ni muhamagara abagore b'abahanga bati pardon. Bazi kuboroga abagore b'abahanga pana baswa barasa ntibahushe abagore bazi comment faire, baze batuworogere, baze batwingingire, baze baduheke, hanyuma nibarangiza baduhe intebe twicare. Mvuganye n'amano rahira ko mutari butwubashye. Rahira Nehemiya ati no, Yeremiya ati no do twatewe imfu zinjire mu madirishya. Ni Yeremiya ibice 9. Imfu yereye ku murongo wa 16. Imfu zinjire mu madirishya, abasore bashize barimo baragwa mu nzira, abagabo bikoreye amaboko. None ni mudahamagara abagore b'abahanga, nagara abaswasha. Uragira ngo se niba wawe waramuhinduye umuswa, uragira ngo abagore n'abaswa se? No, abagore bagizwe abaswa n'abagabo. Ntabwo ndimo kuvuga abagore bashira isoni, sinimo kuvuga abagore basuzugura abagabo, sinimo kuvuga abagore batukana, sinimo kuvuga abagore iyo kategori. No, ndimo ndavugana n'abayisirayeli n'aba Debora bahishuriwe, bayayeli n'abarusi bahishuriwe ko iki gihe ari icyacu cyo kugira ngo tubohoze urubyaro rwacu, ubwoko bwacu, ibiyaga bigari, isi yose. Ndavugana n'abagore batugiye gusengana, namwe mwese muze mwakira na Yesu Kristo mwami n'umucunguzi. Ndavugana n'abagore turi kumwe ku rugamba, n'abandi bagomba kurwitereramo. Bumva aribo ayiwe ati wonige we ati waturi kuri ya mubyeyi nawe we atari ko steri nawe rwose ati ndimo kumva mvugiye ibintu. Karibu nawe uzandikwe mu gitabo cy'ubugingo, mu gitabo cy'imirimo. Yesu ubwo azabamurika azavuga ati yo wabaye intwaranesha. Azibuka amagambo yavugiye ku musaraba igihe abagabo bari bamushoreye, abarimo bagenda bamushwanyaguza, ngo arakebuka, akebutse atayiwe we ati bagore b'i Yerusalemu mwe ati mwindirire rega, ati nimwiririre mwebwe kuko mugiye kuzahura n'intambara zikomeye. Hanyuma nimurangiza murire n'uru rubyaro rwanyu rurimo kumbamba rumaze kunshira urubanza. Aba badatazi iyo bava niyo bajya, nimwe mufite ishurirwa ryo kubayobora inzira. Iba ngutonyeho ka unzizina gusabye Rwanda, Burundi na Kongo. Yesu ngo bibe umwandu wawe, gusabye Afurika n'Uburayi. Yesu ngo bibe umwandu wawe, gusabye Amerika na Aziya.
bene data bakundwa, tugiye gusenga muze mwigire hino. Abatari bakira Yesu Kristo mwakire nk'umwami n'umucunguzi wanyu. Niryo tangiriro. Hanyuma ba Esther ba Debora aho bari, ba Rusi, ba Yayeli, ba Hana, ba Maria Madalena, ba Dorokasi, batabita abo bagore b'intwari abo. Yes. Mwigire hino kuko turi mu ntambara twarayitangiye. Ufite ibisobanuro ashaka gusobanuza yambaza. Haleluya, nitwe tugiye ku haleluya. Ariko Yesu ndagushimiye ko twubahishije bigeze aha ngaha. Kikakaba ari igihe cyo kugira ngo bigaragare. Nitwe twahawe intwaro zose n'amavuta yose yo kugira ngo dukureho dushireho. Nitwe tugiye kwimika abami n'abatware bicare mu ntebe zabo. Nta numwe ntimugire ngo hari numwe muri abo bagore ba Isirayeli cyangwa ikibuzi cyala mu ntebe y'umugabo. Reka kirazira. Intebe ni z'abagabo. Haleluya. Abagabo muvuge ngo amen. Intebe ni z'abagabo twebwe icyo tugomba gukora, tugomba kubarwanirira, tukababohoza, tukabatereka ku ntebe, hanyuma tukabasengera bakagira ubwenge bwo kuyobora. Amina. Muri he data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Kino igihe cyo kugira ngo ibi bivugwe nibyo kuko igihe cyageze. Kino igihe cy'intambara. Kino igihe cy'intambara mwami. Kino igihe cy'intambara Kino igihe cy'intambara. Watwinjije mu ntambara. Waravuze ariko twarumvise. Nubwo humvise bake, abo bake nibo beza. Mu izina rya Yesu Kristo ndasengera ba Debora, ba Esther, ba Rusi, ba Yayeli, aho bari hose kwisi mu migabane y'isi, bave mu byo barimo. Ba civile bave mu byo barimo, kuko baremewe intambara yo kugira ngo barwanirire abagabo, barwanirire ubwoko bwabo, barwanirire urubyaro rwabo, kugira ngo barugeze ku Imana yateguye. Ayiwewe, ubu bubyutse bagore bashize amahanga, ariko apana binjajwa. No, bagore bazi ijambo, bagore bazihishurirwa, abagore bapakiye mu bwenge bw'Imana, abagore biyemeje, biteguye kurwanana n'abamarayika ijuru ryasutse. Haleluya. Nimwebwe nsengera, nanjye nisengera. Nimwebwe nsengera kugira ngo dutegurize abagabo, ariko turateguriza abagabo tubasengera, tubabohoza, kuko ubwonko bwa bamwe buriho ibinure. Ibyo binure biragomba kuvaho mu izina rya Yesu Kristo, kuko muri bo harabo tugomba kwicaza ku ntebe. Ayiwe data we, mvuze ngo iki mwakagira Imana, mvuze ngo iki koko? Mategeko y'Abamedina, abagabo batazi iyo bijya niyo bijya, hari abagabo bikuye mu myanyara. Sobanukiwe ni twebwe rero, gukura mu menyo ya Satani. Buri mugabo wese uri mu muhamagaro, iyi ntambara y'abagore mu bwoko, izina rya Yesu tubareka urubyaro rwawe. Yesu ngo tumwandu wawe, gusabye imiryango y'abayishuwe. Haleluya. Ndagushimiye Yesu, ndagushimiye ku rubyaro rw'umugore, ndagushimiye ko gusabye umuryango turimo kuguteguriza intebe yo kugira ngo uzicareho. Haleluya. Yesu ngo umwandu wawe, gusabye
ndagushimiye ko nk'uko wabitangiye nk'uko wabitangiye nk'uko watangiye nk'uko bitangiro hari hameze nk'uko wabidusobanuriye nk'uko ku musaraba byagenze ayiwe nk'uko ku musaraba byagenze we nk'uko iri banga ryahishwe rigomba guhishurwa nk'uko ku musaraba byagenze byawe n'umugore ayiwe we umva imbaraga tuvoma rero umva imbaraga tuvoma wasabye umuryango wanjye wose abagabo basizwe n'ijuru haleluya basizwe n'ijuru bakabona baromboresha imbere bari kubahoza urubyaro rwabo n'ibiyaga bigari no guhesha Yesu wasabye Kristo imiryango icyubahiro y'abahishuwe ku ntebe Yesu ngo babu mwandu wawe urakoze data wa twese ko wabishatse nuko wabigenze wasabye umuryango wanjye wose amashimwe ngushima nzahora nguhimbira indirimbo na zaburi n'ibintu byose nzahora ngushyira hejuru gusa wasabye umuryango wanjye wose kubera ko utubereye maso abari maso abari maso utubereye maso abari maso utubereye maso urakoze mwana bene n'abakundwa uwo ninde ucokoje rurema bene n'abakundwa ukomeje kumwicira abana atazipfa tubereye maso ninde ukomeje kumucokoza ninde ukomeje kumucokoza narasubirambiwe cyane kurambiwe agasuzuguro kabamwe bisumbukuruza bashaka kukugamburuza wisha maneno narose wemeye ziragenda ziratera zirasiriba zasiga n'uwa kirazira mema nabigenze bite uwo ninde ucokoje rurema ukomeje kumwicira abana atazipfa tubereye maso ninde ukomeje kumucokoza ninde ukomeje kumucokoza narose ntawaguhagarika niyo yawajya cyangwa se undi ngo niyo twayangana iki warahiye ko nta kabuza waravuze uravuguruzwa warageze uragereranya igihe cyawe ko cyageze se tarabawe baraba bande uwo ninde ucokoje rurema ukomeje kumwicira abana atazipfa tubereye maso ninde ukomeje kumucokoza ninde ukomeje kumucokoza bene n'abakundwa abagore mubwiwe uyu mugoroba cyangwa ahandi ni ku manywa turagomba kurengera urubyaro rwacu abo ndi kumwe nabo murumva icyo mvuga byose twarabihawe abandi bazatwiyungaho tuzabibasobanurira turi mu rugamba kandi urugamba rukomeye tugomba kubahoza abagabo kugira ngo basobanukirwe bagomba dore se bazayobora ibyo batazi mvuganye n'umuntu kandi ariko mana ko numva ibintu byuzuye hanyuma y'ibyo mumenye nibi mumenye ko cyari igihe cyakuwe mu bihe abagore turi mu rugamba kandi ubutumwa dufite ni ubutumwa bw'iterabwoba bukura abantu umutima bukura abana bakurimbuka umutima ariko ubwo butumwa abana b'ubugingo bati yes banyarwandakazi barundikazi banyakogokazi yemwe namwe bariho kazi bato ba Moridekayi na ba Baraki yewe we mana we kandi ba Moridekayi na ba Baraki kandi mana yanjye mana we ba Bowazi shenge nchike mugomba kumenya umwanya wanyu yego yes mugomba kumenya umwanya wanyu kuko natwe umwanya wacu turawuturimo 100%. No kuri
ni ukuri kandi abagabo turabubashye. narose nanjye nyoboye ingabo zigomba kumvira umuremyi igize abandi ntibindeba kuko genda tumwe n'ijuru narose bitakira amabwire narose bitakira n'inzozi narose none hari impamo narose bitari ukurota ubone n'ucokoje rurema ukomeje kumwicira abana atazi ko tubereye maso ninde ukomeje kumucokoza ninde ukomeje kumucokoza. Bazata icyo dusabwa hari haleluya urakoze mukaya. Hari ba Esteri, hari ba Debora, hari ba Yayeli, hari ba Rusi batari bakizwa. Bakijijwe uyu mugoroba. Abo rero murahita mwitera mu rugamba nuko bimeze kuko uri usobanukirwa ka gake gusa gatangira maze ibindi wirebere. Barahari barahari kandi abangaba baraza nk'abiyahura. Ababiyahuzi rero nibo dukeneye, ababiyahuzi nibo Yesu akeneye, abatareba ku ruhande badafite utundi tuntu batekereza cyangwa bapanga. Haleluya. Rero ubwo urugamba rukomeje kandi ijuru riri kumwe natwe 100%. Abamarayika turwanana nabo barangije kugera mu isi tayari. Buri mu Debora, buri mu Esteri, buri mu Yayeli, buri mu Rusi, buri mu Mariya Madarina. Abamarayika batabarika nibo batugose. Turabobahoza. Yes, turabobahoza. Mu izina rya Yesu Kristo. Urubyaro rwacu ntabwo ruri bupfire gushira. No. Abimana yateguye ko bazajya ku ntebe za biriya bihugu baragomba kuzicaraho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turababohoza. Mu izina rya Yesu. Urakoze mwana. Ndagushimiye kubw'iki gihe wakuye mu gihe. Ndagushimiye ko hanyuma ya biriya byose byahise ngo sinzi n'ibiki byose tuzakomeza kurebera hamwe. Hanyuma y'ibyo abantu bagomba kumenya ibi nabyo abantu bagomba kubimenya. Utabyubaha we don't care, ubyubaha nabyo bizamwubaha kandi bimukorere bimugirire neza mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amahoro y'umwami wacu abe muri mwe kuko abenshi barayabuze. Ubuntu bw'umwami wacu nanone bubagereho. Gusabana na Mwuka Wera rero urukundo rw'Imana data rwatumye afata umubiri. narose mbona ubyukurutse mwami nabonye uvuye mu birindiro ko mbona mwigabye ntwarane hari ikiri busigare narose nkangurira bose kwinjira mu buhungiro ngo bahungire muri Yesu Kristo kuko nta mahitamo bafite. Bakundwa abagabo abasore mukunda Imana mushaka Imana namwe nimusinzire ariko menye ngo twebwe twambariye urugamba rwo kubabohoza. ukomeje kumwicira abana atazi ko tubereye maso ukomeje kumucokoza. Mwese murindwe ijuru rigote buri umwe buri muryango bose bubaha Imana bubaha Yesu Kristo bamwakiriye mu mitima yabo bamwizeye. Imbaraga z'ijuru rigote imiryango yacu mu izina ry'umucunguzi wacu kuko hanyuma y'ibi igomba kurakaza sentuza. Hanyuma y'ibi igomba kumurakaza tu kuko yanga umugore kurusha ibindi biremwa kuko none se ariko ntabwo natwe tumukunda kandi dufite uhagarikiwe n'ingwara avoma. Haleluya. Yesu aduhana umugisha naho ubutaha turi kumwe.